Reka nkwifuriza ibyo byiza dukomeje kubana ku Mvano TV. Tubashimire ko mukomeje kutwereka ko mudukurikira. Aka kanya tuje kurebera hamwe ibyiza byinshi byo kurya igisheke. Igisheke nicyo kizwi nka muwa mu Giswahili, sugar cane mu Cyongereza cyangwa se canasik mu Gifaransa. Ingeri zose z'abantu no mu bihugu bitandukanye baragikunda. Kuva ku mwana kugeza ku mukuru, umusaza n'umukecuru, abantu bose bahurizaho ko kurya igisheke ntacyo bibatwara kandi bibaryohera. Kifitemo uburyohe cy'ubwacyo kandi kikanamara inyota mu buzima busanzwe. Ntibirangiriraho rero kubera yuko kinafite akamaro gakomeye mu buzima bwa muntu. Kifitemo ubwacyo isukari ariko itameze nka yayindi tugura muri butike cyangwa ahantu hanyuranye, ahubwo ni isukari y'umwimerere ifitiye umubiri akamaro ndetse ikanaburinda indwara zimwe na zimwe. Nini isukari nziza cyane kubera yuko igipimo cy'isukari iri mu gisheke ibizwi nka glycemic index ni 43. Bityo n'abarwayi ba diyabete bakiriye ntacyo byabatwara nubwo baba barabakuye ku isukari isanzwe. Impamvu ni uko isukari yo mu gisheke itunganyirizwa mu mwijima aho kuba mumara nk'uko bigenda ku isukari yavuye mu ruganda. Ibi rero bituma isukari nyinshi idakenewe isohoka bityo igipimo cy'isukari mu mubiri kigakomeza kuba icyo ku rwego ruringaniye. Igisheke rero gikungahaye kuri vitamine zitandukanye zirimo polyphenol, calcium, potassium, magnesium, manganese, ubutare, amino acid hamwe n'izindi. Igisheke rero gifite akamaro gatandukanye kandi gakomeye ku buzima bwa muntu nkuko tugiye kubireba muri iyi nkuru. Iyo kiriye inshuro imwe ni ibingibi ugerageje kurinda umubiri wawe. Icya mbere ngo uriye igisheke uba buriya wirinze kanseri. Biterwa n'uko umutobe wo mu gisheke urimo imyunyungugu inyuranye nka calcium, ubutare, potassium hamwe n'iyindi bikaha ubushobozi bwo kurwanya kanseri zinyuranye kuko zitabasha kuba ahantu hamakera cyangwa hari alkaline. Rero bifasha kurwanya kanseri y'amabere kimwe na kanseri ya prostate ku bagabo. Igisheke kandi gifasha mu igogorwa. Biterwa n'uko kirimo potassium nyinshi bigafasha imikorere y'urwungano ngogozi. So gufasha igogorwa gusa kuko binarinda ndetse bikanavura kwituma impatwe ku bantu banyuranye. Igisheke kandi ni ingenzi mu kurinda indwara z'umutima. Biterwa n'uko bifasha mu gusohora cholesterol mbi mu mubiri, birinda imitsi y'amaraso kwangirika bityo umutima ukagira ubuzima bwiza. Igisheke kandi ni ingenzi ku bantu bifuza gutakaza ibiro. Biterwa n'uko gikungahaye kuri fibre zifasha mu ikoreshwa ry'ibinure mu mubiri bityo bigafasha mu kurwanya umubyibuho udakenewe. Igisheke kandi ni ingenzi mu kurwanya diyabete. Nkuko twabisobanuraga, igipimo cy'isukari iri mu gisheke si kinini. Bityo nubwo kiryohera cyane ahubwo gifasha umubiri gusohora isukari idakenewe bityo ibyago byo kurwara diyabete bikagabanuka. Igisheke kandi ngo gifasha mu gusukura uruhu. Biterwa n'uko mu gisheke dusangamo alpha hydroxyl zikaba zizwiho kurwanya ibishishi, iminkanyari n'ibindi biheri byo mu maso. Icyo usabwa ni ugusekura igisheke ubundi umutobe wacyo ukawoga wonyine mu maso, ukareka bikomeraho iminota byibura 15 ubundi ukoga amazi meza nyuma. Igisheke kandi cyifashishwa mu gusukura impyiko, umwijima n'amaraso, bityo kukirya niyo byonyine ubusabwa. Si byo gusa kuko kinafasha abagabo mu kongera umubare w'intanga zabo. Mu gihe cy'izuba kandi aho umubiri uba wacitse intege ngo kunywa ibyongera imbaraga biva mu nganda, wakwihekenyera igisheke kuko uretse kongera imbaraga kinakuvura inyota. Umutobe wavuye mu gisheke kandi no kugihekenya bifasha guhangana n'ubushye uba wumva urwaye indwara zo mu myanya ndangagitsina nk'imitezi n'ubwandu n'umuyoboro w'inkari. Ndetse binafasha mu gusohora utubuye two mu mpyiko, utu tuzwi nka kidney stones. Igisheke kandi ni ingenzi cyane mu kurwanya indwara. Kuba harimo ibirwanya uburozi mu mubiri bituma igisheke gifasha umubiri wacu kongera imbaraga z'ubudahangarwa, bituma igipimo cy'intungamubiri zirwanya indwara z'impyiko kizamuka. Niyo mpamvu ku barwayi ba jaundice ari byiza kurya igisheke kuko bigabanya igipimo cya bilirubin kandi impyiko zidakoresheje ingufu nyinshi cyane. Igisheke kandi gifasha mu kurwanya impumuro mbi mu kanwa no kurwanya zimwe mu ndwara z'amenyo kuko gituma amenyo akomera kandi kigakuramo na za mikrobe ku buryo butandukanye. Tugushimire dukomeje kubana ku Mvano TV, twari turi kurebera hamwe imimaro itandukanye y'igisheke ku buzima bwa muntu.
ni ikiribwa cy'ingenzi cyane rero kandi cy'ingirakamaro nk'uko twabivugaga nyuma yo kureba imimaro itandukanye gifitiye ubuzima bwacu. Tubifurije rero kugira ubuzima bwiza, tunabifurije kubaho mukoresha ibisheke cyane ko ari ingirakamaro nk'uko twabibonye. Niba utarakora subscribe kana kuri buto y'umutuku byanditseho, kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turabashimiye.